Ariko wanyu ntimujya mwubaha n'abantu bakurusha. Oya, uretse ko kikiza uko wasobanurira aho Birashoboka ko ari ugiye. uburere bukira, ntabwo ndijije kuvuga ko nta. Amu, uwo ninde ufunguriye? Sinzi, ni umusaza, niba ari se wande simuzi rwose, ariko yewe wasanga muziranye. Aho muganire ntawamenya. Njyewe nijye wafunguriye. Yego muzehe. Mudamu, uraho? None? Ntabwo ngusaba amazi, ariko nagusubiza. Muzehe, niki kibagenza se? Nje hano se si wabo wamenye? Mimi se, Mimi, wowe uri gushaka Mimi? None se urabona nje iwabo wamenye? Ariko Mimi azatuzanira koko. Aha si iwabo wamenye se? He muzehe. Karame. Umuntu umeze nkawe Yampaye. uje kureba Mimi? Nje iwabo wa Mimi, ntabwo nje kureba Mimi. Urumva Ngaho tubwire wahageze Urumva muzehe. Ikinyarwanda cyangwa mvuge mu rundi rurimi wenda? Oya, wahageze, mbwira, uramushakira iki Mimi? Nje iwabo wa Mimi, ntabwo nshaka Mimi. N'ubu bose urabashakira iki? Wahageze nyine, mbwira. Ariko se nimubanze munyakire nibura munyicaze. Tukwakire se turakuzi? Ariko se madamu, utanyubahiye ko ndi umuntu mukuru, ntunyubahira nk'uko umukobwa wawe ntwituye umwuzukuru? Uvuze? Azambyarira umwuzukuru. Ariko muze, uvuye hariya iwanyu ubundi ni haganaye? Ku buryo uza hano ukaza kumbwira ngo umukobwa wanjye, njyewe umukobwa wanjye twebwe tubabyarira. Umukobwa wawe aratwite ariko, kandi atwite inda y'umuhungu wanjye. Amuru! Amuru! Amu, muze! Ntabwo njyewe ibi bintu ndi kubyumva. Sinzi impamvu Amuru yagufunguriye hano. Narakubwiye ibintu bimaze ahora atuzaniye hano, ukajya uhora uvuga ngo ni njyewe ubyihishe inyuma. Ngo uyu musaza arimo arambwira ukuntu ngo hano ngo baramutwitiye, ngo Mimi atwite umwana wabo. Kwa? Mimi atwite umwana wabo, simora mbikubwira. Ariko se ko nari nje kubareba nk'umuryango kugira ngo turangize kiriya kibazo tukiganireho. Muze, umuhungu wawe niwe watereye umwana inda? Cyane rwose. Muri make ugarutse kuza kuzura akaboze kugira ngo papa Mimi asare yiruke ku gasozi. Umva muze, ntabwo ibi, umva, sohoka tuvuye. Aho muze nkubwira ni wayobye. Muze nkubwira ni wayobye. Ariko ntumene. Sohora musohore. Ondoka. Sohoka, genda ariko. Sohoka. Nakubwiye ni wayobye. Nabikubwiye rega. Njye narakubwiye. Buri munsi mpora mbigusubiriramo. Mpora mbigusubiriramo. Sinzi impamvu ari njyewe ushiraho icyaha. Hanyuma ko wari ubizi wowe se kuki utabimbwiye? Nari mbizi, urabifuza naje none hakubivuga. He, reba bya bintu njya mpora nkubwira. Bya bintu mpora. Kandi njyewe nsanze muri kuganira aha ngaha wowe nawe. Tuganira twaganira ariko nari kumwirukana. Nari ndi kumwirukana. Ehe. Sinakubwiye ko ibi bintu hagati ya Mimi n'uwamuteye inda nawe, sinakubwiye ko hari ikibyishe inyuma. Kanigendere ku kazi, ibintu uzabibona nyuma. Ariko uyu ni umugabo ntunzera mwuka byarana. Papa Mimi, ako ubwo ngubwo ngibyo ari ibyo bari kwikora wowe. Uyu ni umugabo ntunze. He. Mimi ukumva amanzi aho kuzaba ikigoryi kugeza ryo ubundi kari agahungu kaguhaye iki? Uzi ko numiwe, nizere ko ukunda ari amafaranga iwabo bafite, utazansebya nta bintu by'inkunda muri Kigali.